Ngiro Nsanga Benon aba nshinzwe yamamaza bikorwa ni Plus Media Partners. Application yaje mu rwego rwo kugira ngo ikureho ibibazo twahuraga nabyo uburyo ibikorwa bikorwa mu bijyanye no guhizamo amafaranga. Ni uburyo bwiza bworoshye bwihuse kandi bubafasha mu buzima bwa buri munsi. Bidasabye ibiki n'ibiki ahubwo byose babibonera ku gihe. Umuntu wumvise Plus bwa mbere yakagise yumva application. Application ifasha abantu guhuriza hamwe amafaranga kuyasevinga cyangwa kwizigama. Muri make ni application yaje mu rwego rwo kugira ngo ikureho ibibazo twahuraga nabyo abanyarwanda muri rusange urabizi mu bintu bijyanye no gutwerera. Dukoresha hariho uburyo bwa analogue kandi analogue rwose twarayiciye tugeze muri digital. Rero ukoresha application ugashyiramo ugacreatinga groupe ukinvitinga abantu bawe mugatangira guhuriza hamwe amafaranga yaba mugiye gutwerera yaba mugiye kuyizigama by'igihe kirekire yaba ari ikirori cy'ako kanya yaba ari anniversaire byose ariko bikorewe kuri telefone pana bidasabye abantu guhura gutanga amafaranga mu ntoki byose bikorewe kuri telefone. Ibikorwa twagendeyeho harimo ikirori runaka wenda na anniversaire abantu bagiye gukora anniversaire bisaba yuko muhuriza hamwe amafaranga mukavuga ati wenda anniversaire igiye kuba irasaba amafaranga 50 mugashyiramo n'abantu 10 bazayizamo mugasaba yuko amafaranga muyahurize hamwe kugira ngo iyi anniversaire ibe icyo ni kimwe. Hakabamo ubukwe. Ubukwe bwo buraba buri munsi kandi bwo ni ngombwa bukenera amafaranga. Hakabamo kwizigama. Ubwizigame yaba ari ubwawe ku giti cyawe, yaba ari ubwo muri famiye, yaba ari ubw'inshuti, yaba ari ubwo mu kazi, ahantu hose hari abantu benshi muri rusange. N'ikindi kirori icyo ari cyo cyose yaba fundraising mugiye gufasha umuntu runaka wahuye n'ikibazo mugiye gukora igikorwa cyose gisaba guhuriza hamwe amafaranga. Urabizi nta muntu utari muri groupe ya WhatsApp. Abantu akenshi bakoresha WhatsApp barabizi. Iyo ugiye gukora ubukwe ucreatinga groupe ugashyiramo nimero za ugashyiramo abantu bawe warangiza ugashyiraho nimero aho bazajya bacisha amafaranga ubwo bagatangira ushyizemo 5 uhamagaye umuntu uti na contributing 5000 agafata liste yo kuri WhatsApp akagukosora nimba wayatanze ubwo utayatanze haba hariho ka kamenyetso. Hanyuma rero nyuma yo kubona icyo kibazo abantu bari muri groupe ntumenya ngo se runaka kuko amafaranga yayatanze icyo ni kimwe. Ikindi abandi bo muri groupe baba bakwiye kumenya se amafaranga agezemo nangahe bitari bya bindi nimba amaze kugera 10,000 aze yandike ngo hagezemo 10,000 wenda kuri mobile money harimo nka 5 cyangwa wenda hariho 15 arenze ahubwo turavuga ati reka dukemure iki kibazo tuzane uburyo abantu bazajya buriza hamwe amafaranga buri wese ari kubibona bidasabye guca inyuma mu gikari ngo ukosore uyu muntu runaka yatanze amafaranga ahubwo byikore nimba akizemo 5,000 buri muntu uri muri groupe wese ahita abona yuko agiye amafaranga 5,000 no ku izina rye ahita yandikamo 5,000 undi nawe nashyiramo 5,000 amafaranga ahita yikuba abe 10,000 ubwo urumva ntago bisaba gukosora ntago bisaba guhamagara ngo se amafaranga wayabonye ahubwo byose ubibona n'uri muri groupe yabibona byose bikorewe kuri telefone. U Plus yatangiye mu mwaka wa 2017 itangirwa n'aba co-founder harimo witwa Muhirwa Kirema harimo Kiranga Edward harimo Dusaidi Diane n'abandi. Itangira mu mwaka wa 2017 ubona ibikorwa bitagenda neza kubera nyine ubushobozi ibiki nyine amafaranga aba bayishakamo ariko mu mwaka wa 2019 nibwo noneho iyo Plus yatangiye gukora abantu basa nk'aho aribwo batangiye kuyimenya. Umuntu kugira ngo atangire gukoresha iyo Plus icya mbere bisaba kuba afite smartphone ikindi akaba afite nyine ubwo kuba afite smartphone abakoresha Android cyangwa akoresha iPhone ubwo ahita ajya muri App Store cyangwa Google Play Store
akayidownloadinga kuyidownloadinga n'ubuntu ntabwo bakwishyuza kuba ugiye kuyidownloadinga ukayishyira muri telefone ugakurikiza nyine steps ziba ziriho shyiramo nimero ya telefone ibice byose iyo birangiye umaze kuyigeramo urugero ufite groupe y'ubukwe uhita ujya ahanditse gucreating a group nk'uko bikorwa kuri WhatsApp ni ibintu byoroshye ucreating a group ugashyiraho izina ryayo nyuma yo gushyiraho izina ryayo hari aho bagusaba gushyiraho target amount nyine ni amafaranga mushaka guhuriza hamwe hasi bakagushyiraho se umuntu yemere gutanga yashaka cyangwa muri muntu yemere gutanga wenda igihumbi nabyo ukabyuzuza imaze kubyuzuza bahita bagukwereka bagusaba gushyiramo abantu kuinvitingamo abantu ukabashyiramo wamara kubashyiramo ngo tayari groupe uba umaze kuri creating ubwo kiba gisigaye ni ugushyiramo amafaranga abantu bakoresha Uplus bisaba yuko buri wese aba yifite kuko nta buryo twari twashyiraho turacyari kubikoraho mu bijyanye na USSD ku buryo umuntu yayikoresha akoresha akanyenyeri n'ibiki n'ibiki ariko ubu turacyari kuri kubakoresha ama smartphone ubwo bisaba nimba ufite Uplus na mugenzi wanjye aba afite Uplus Uplus ahantu twungukira kutwungukira kuri iyo bagiye gushyiramo amafaranga hari percentage runaka tuba dukuraho iyo umuntu akontributinze amafaranga hari percentage ivaho ariko mu kuyakuramo byo biri free ubwo urumva naho ngaho amafaranga ari kuva muri aka kanya Kuva 2017 n'imyaka kuko itari mike ariko itari na myinshi kuri business kizamuka nk'uko nabikubwiyeho mbere 2017 byari biri mu itangira nta mafaranga nta bikorwa nta bantu mbese ari ukuyishakamo genda gake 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 2019 nibwo wenda twazamutseho cyane ariko feedback aziva mu bantu urugero aba bari kuyikoresha cyangwa uwagerageje kuyikoresha cyangwa uwayibonye gutyo yigendera kareba uko imeze baratubwira ko ari byiza batubwira ko ari application nziza yaje gukemura ibibazo byabo bidasabye yuko bajya guhura ngo bakore inama muzana amafaranga ibiki n'ibiki oya ahubwo ni uburyo bwiza bworoshye bwihuse kandi bubafasha mu buzima bwa buri munsi bidasabye ibiki n'ibiki ahubwo byose babibonera ku gihe ku bijyanye n'abantu bari hanze ku buryo babasha gucontributinga muri group kuri ubu ngubu nabyo ntago turabirangiza kubikoraho ariko nabyo biri muri process ku buryo umuntu uri hanze azajya abasha gucontributinga muri group akoresheje Mastercard ariko kuri ubu ngubu ntago birakunda biracyari roko biracyari mu gihugu gukoresha MTN koresha Tigo kubijyanye no hanze ho nago birako nabyo biri muri process kubijyanye na security y'amafaranga yabo kambizeze yuko ari 100% kuko nimba bafite groupe y'abantu 20 bashyizemo amafaranga wenda amaze kuba 200,000. Sécurité ya mbere nuko kugira ngo amafaranga avemo bisaba aba treasurer batatu kwemeza yuko ayo amafaranga avamo. Urugero nimba njyewe ndi muri groupe nshatse gukuramo amafaranga 100,000 harahita haza ka message kajya kuri buri mu mambure wese uri muri groupe kavuga ati Benon agiye gukura amafaranga 100,000 muri groupe hanyuma aba treasurer batatu nibo bahita bemeza ngo aya amafaranga aravamo ubwo iyo batabyemeje ntabwo amafaranga avamo ubwo urumva abo batatu nibo bari ku ruhembe rwo hejuru kugira ngo aya mafaranga abarinzwe ikindi kandi dukorana na MTN ubwo urumva amafaranga n'ubundi ntihaba savings kuko company ntabwo isavinga amafaranga ahubwo asavinze muri MTN nk'uko uzi yuko mobile money yawe irinzwe mu mafaranga ari muri MTN niko nayo ngayo abarinzwe kandi bigasaba
abo bana batatu kugira ngo bemeze ko aya mafaranga avamo. Ntabwo amafaranga ajya kuwa creating the group. Ahubwo uko bikorwa nimba ucreating the group nyine amafaranga iyo yashyizemo. Uhita ubibona yuko muri group amafaranga agiyemo ariko ntabwo ajya kuri nimero y'umuntu runaka. Ahubwo ajya muri account ya Uplus iri muri MTN. Hanyuma yazamara kuzura ya yandi wenda mwateganyije ko ari 100,000 muhita muri questing nyine yuko amafaranga avamo. Ubwo amafaranga agahita avamo aho ngaho muri account ya Uplus agahita ajya kuri nimero runaka y'umuntu usabye ko ava muri group. Imbogamizi ntago zabura kuri startup company. Imbogamizi ya mbere ni abaterankunga. Kubona abaterankunga biba bikigoyemo na ngira ngo murabizi ibintu bijyanye na ko ni free resource. Kugira ngo ubone abaterankunga bisaba gukora cyane ndetse ugashyiramo izindi mbaraga. Ikindi ni abantu bakoresha application. Ntago abantu bari bamenyera uburyo bundi bushya burimo buraza butandukanye n'uburyo bwakoreshwaga kera bwo kwizigamira bidasabye ko abantu bahura batanze amafaranga mu ntoki barakwanditse mu gatabo bigenze bityo icyumweru kirashize uraje utanze andi ntago mbese ikoranabuhanga ryari ryagera ku rwego twifuza ariko biri mu nzira n'abantu nibamara kuyimenya abaterankunga bakaza ibintu bizaba ari byiza. Koze cyane ku bijyanye naho tubona Uplus cyangwa imbere hayo. Uplus turifuza yuko yaguka ikaguka ikareka gukorera mu gihugu hano gusa ahubwo igakorera no muri Afurika yose no ku isi yose kuko na application idasaba ngo ikoreshwe n'abanyarwanda gusa ntabwo abanyarwanda gusa aribo bahurizamo amafaranga buri gihugu cyose buri bantu bose bakora ubukwe ahantu hose bafite ibirori ahantu hose barasavinga rero twifuza yuko cyane cyane duhere mu Rwanda abanyarwanda bakayimenya bamara kuyimenya ariko ntibayimenye gusa byo kuvuga ati Uplus irahari ahubwo bakanayikoresha bakiga gusavinga bakiga kwizigamira bakanamenya gukoresha ikoranabuhanga mu guriza amafaranga cyane ko ari cyo gihe turimo monde ya analoge twarayirenze.